Yani visa yaba oragumunezi ro hari byinshi bidutera guhangayika gusa tujye twihangana njyangira ikibazo cy'ubuzima bw'ejo hagira ubwoba mu mutima wanjye ngahora nifuza gukora ibyiza gusa ibibi bikanzitira buri gihe mba ndiho numva ntariho nkagerageza kwiyumanganya bamwe banyita nk'usecyugororotse nyamara uko ndi bizwi n'umutima wanjye njyangira ikibazo cy'ubuzima bw'ejo hagira ubwoba mu mutima wanjye ngahora nifuza gukora ibyiza gusa ibibi bikanzitira ngerageza gutumbira mu ijuru mvugane n'iyandemye ako kanya umwanzi akambangira akanyereka ibinzibiranye umutima ndasaba unkunda wese kunsabira uwo mubisha ankureho amaboko ndashaka kuba uwapfiriye ku giti musabire ntazasigara kimwe mbuza amahoro kandi burya sinjye njyenyine igihe gisigaye ni gitoya ibyo hanze aha birabyerekana ndasaba unkunda wese kunsabira uwo mubisha ankureho amaboko ndashaka kuba wapfiriye ku giti munsabire ntazasigara munsabire ntazasigara munsabire ntazasigara munsabire ntazasigara.